Ubana ni umuryango ubana n'abantu, ni umuryango utanga abageni. Mfite rero nanjye undi nawe ufite ubutumwa hano, nawe uko muhunikana n'ubwanjye yambibwira, hanyuma hanyuma. Yesu ashimwe. Himbazwe. Yesu akuzwe. Salamu alaikum. Murakoze cyane. Nitwa Nsengimana Gerard, nkaba naje mpagarariye umuryango mugari wahita Abatuma Gisenyi. Icyanzanye rero, Imana uhagarariye umuryango wa Ngirababyeyi wa Biziyaremye, uhagarariye umuryango wa Ngirababyeyi, cyanzanye muri uru rugo nk'umuryango wahita Abatuma twohereje umuhungu wacu mu mashuri yo gutaha. Tugiye kubona tubona twamwohereje ari umwe, bataha ari babiri. Tubona batashye ari babiri, mbona aje azanye Aricara. n'umukobwa. Iyo meza se? Ndavuga nti rero ibi bintu ntabwo nakwihererana. Wa mwana we, ndashaka ko uzanjyana ukajya kunyereka iwanyu, ntabwo nagutunga hasi iwanyu. Ubwo rero nicyo kintu cyanzanye, naje kugira ngo nirege, babwire ko umukobwa wanyu ari umufite. Niba muri bunkubite, niba muri bu, ntabwo mbizi ko icyo muri bunkore, ariko nagira ngo mbabwire ko umukobwa wanyu ari umufite kandi namushize. Mwamuhaye amashyi gutya? Yego rwose. Ariko njyewe nubwo bamuhaye amashyi. Wowe ndabizi, ubwo nyine nditegura ikiri bunkorere nicyo. Ubwo se banza umureke uti umukobwa wawe banze mubone, ndebe yuko nta hantu wamuriye urwara, ese ndebe yuko amavuta yisigaga akiyisiga, ndebe amata yanywaga ko akiyanywa. Niyo mushumba Oliva, wambabariye ukaza. Ngwino, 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 tambuka ugere mu byicaro, ngo barakeneye kugira ngo bakurebe, bakubone. Reka ngo ni Siko naririrwa mvuga, ntabwo muramubonera mbona. Yewe, mbanza mwamurebe wayo. Eh? Nta mpundu, nta mashyi, yabaye amasari. Ntabwo mwamubonye? Ye baba we.